Ou même le problème encore du Rwanda is not M23. N'est pas le M23, je suis désolé. M23 est un produit of many other problems et la résultante de plusieurs autres problèmes qui n'ont pas été résolus depuis des And having to do with M23 and people related to M23. En ce qui concerne le M23 et toutes les personnes liées au M23, les Congolais, Rwandese heritage, qui ont bénéficié donc de l'héritage rwandais, the borders that were drawn during colonial times, les frontières qui ont été bâties durant la période coloniale, ont a big part of Rwanda was left outside. On va dire divisé nos peuples. Il y a une partie donc du Rwanda qui a été donnée à l'est du Congo, le sud à l'Ouganda, etc. etc. Nous avons une coopération qui existe déjà dans ces zones et qui ont un Rwandese background. C'est le Congo qui a des terres à récupérer au Rwanda et non le contraire. Contre-vérité. Le Congo est à la base de la réduction de l'espace du Rwanda. Il existe un mythe du grand Rwanda qui s'est développé dans la région et qui, depuis la fin des années 90, nourrit un imaginaire susceptible de pérenniser le climat de violence existant. À partir de la manipulation des mythes anciens, on prétend qu'il aurait existé naguère un grand Rwanda qui englobait les espaces actuels du nord et du sud Kivu, et que ce grand Rwanda aurait été combattu puis réduit à des portions congrues lors des conquêtes coloniales. Cette nouvelle situation aurait été adoptée par la conférence de Berlin, puis après les indépendances par le deuxième sommet de l'OUA en 64 qui a opté, comme vous le savez, sur le principe de l'intangibilité des frontières. On comprend alors que cette soi-disant reconstitution du passé puisse alimenter des velléités hégémoniques du présent en vue de l'accaparement éventuel d'une partie des terres congolaises. En ce qui concerne la frontière rwando-congolaise, on peut passer la carte suivante, la situation ne souffre d'aucune ambiguïté. S'il faut revenir à la première carte de la région du 1er août 1885, c'est le Congo qui a des terres à récupérer au Rwanda et non le contraire. Car sur cette carte initiale, si vous pouvez bien regarder ce coin-là, sur cette carte initiale, la partie occidentale du Rwanda était congolaise. C'est l'expédition du comte allemand von Godsen faisant la découverte du lac Kivu en 1884 qui permit la réouverture des négociations qui aboutirent à la signature de la convention du 11 août 1910 avec l'Allemagne fixant la frontière actuelle avec le Rwanda et le Burundi. Par cette convention qui adopta un nouveau tracé allant du mont Sabinyo au Tanganyika, le Congo perdit une partie de ses terres au profit du Rwanda-Burundi. L'instrumentalisation de l'histoire des conquêtes rwandaises au XIXe siècle est également une accumulation de malentendus et même d'erreurs. L'allusion concerne toujours le règne de Kigeri IV, roi Bougili, le roi qui était en place entre 1867 et 1895. Avec ses 8 armées, ce roi aurait organisé 13 campagnes militaires à la base de l'extension et de la centralisation du royaume du Rwanda. Mais certaines de ces campagnes furent de simples expéditions de razzia
pour s'emparer de l'ivoire, comme dans les forêts du pays de Tembo, sans être suivi d'une annexion effective. De même, toutes ces campagnes ne furent pas toujours couronnées de succès, comme dans le sud contre le Burundi, ou encore contre... Chacun a ses limites. S'il y a question de réclamer les limites aujourd'hui, le Congo pouvait prendre le Rwanda, le Burundi, même une partie de l'Ouganda. Parce que c'était son territoire. Et pour vous en convaincre, Gisenyi, qu'on appelle Gisenyi, qui est le chef-lieu de la province de l'ouest du Rwanda, ici à côté à Rubavu, ça s'appelle Kishenyi, en langue Hunde. C'était le chef coutumier Hunde qui gérait cet espace. Et Kishenyi signifie quoi? Signifie le lieu où on allait prendre le bois de chauffe. Vous comprenez? Donc, ça c'est un territoire congolais. Même s'ils veulent falsifier l'histoire, je crois que le musée de Tervuren pouvait nous en dire plus parce qu'il y a beaucoup d'archives qui existent encore. Donc, ça, ce sont des alibis qu'ils inventent sans pouvoir même interroger l'histoire. Et parfois, ils tombent dans leur propre piège. Aujourd'hui, ces alibis ne passent plus. Le monde entier a compris que cette guerre est menée pour des objectifs purement d'annexion d'une partie de la République démocratique du Congo. Yumwe umunsi turi kuwa gatatu tariki 19 z'ukwezi kwa kane umwaka 2023 tukaba twinjiye mu studio za Radio Umwe nkuko bisanzwe turi kumwe nanjye François Mutuyemungu nkaba mfite umutumirwa akabari Revera Pasteur Christine Coremane mwaba mutwumva ngo musuhuze bakunze ba Radio Umwe musuhuze abanyarwanda bose aho bari ndetse munasuhuze n'abumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane ko turi buze kuganira bw'umutekano uko bihagaze hariya mu karere. Yego ndabasuhuje banyarwanda kazi ndanezerewe cyane kuba ndi kuri mikro ngo tuganire ngo tuvuge iby'iwacu cyane cyane abari muri aho muri Congo y'iburasirazuba muduhora ku mutima turabasengera kandi turabizi yuko muri abapatriote bakomeye cyane turabizi ko mwumva ururimi turabizi yuko muri ku rugamba ntabwo tubibagirwa ubwo rero turabasuhuje mwese abari hanze abari mu gihugu cy'u Rwanda abari muri Afrika Burayi muri Amerika n'ahandi mwese turabasuhuje karibu mu kiganiro mula cyane kongera tubashimiye rwose kuba uyu munsi twongeye kugira amahirwe kuba turi kumwe muri iki kiganiro kuba tugiye kuganira ku bintu bigira nko kuri bitatu turi buze kureba mu uruzinduko rwa Paul Kagame mu bihugu byo mu burengerazuba bwa Afrika bishyira amajyaruguru aho ubwo ubukene bumeze nabi mu gihugu abantu barakennye abaturage bamwe bararira inzara abantu bamwe bararaswa ngo kubera ubujura n'ibiki byose kubera inzara ariko perezida wa repubulika we agafata indege zigera kuri ebyiri yitwaye umuryango umugore we agafata indege umugabo agafata iyindi ibyo byose ni fagitire yishyurwa n'abanyarwanda kugira ngo ayo mafaranga agire icyo akoreshwa mu bijyanye n'ingengo y'imari ibi nabyo tukaba tubibonamo nk'ikintu cy'ubujura kubera ko ziriya ndege nize tuba dukeka ko wenda igihe cyo kwishyura financing yawe tukaba dufashe mu madeni iyo igihe cyo kwishyura kigiye kugera dukeka ko aribwo atangira gufata ingendo nka ziriya kuko guhagurutsa indege ebyiri indege imwe yari ihagije kuba yatwara famiye yose umugore we n'abana bagiye gutaha ubukwe cyane cyane nubwo yajishije akanyura no muri za Gine akanyura no muri Guinea mu by'ukuri cyari kimujyanye yari yigiriye hariya muri Benin gutaha ubukwe bw'umuhungu wa Patrice Talon. Ibi ngibi tukaba tuvuga tuti nta mudepite ushobora kubaza ati bimeze gute perezida kuki yajyanye indege ebyiri ninde uzazishyura ibimeze gute umugore arahaguruka mu gitondo agakubitamo abana akagenda agafata n'indege ye Kagame nawe agaguka n'inshuti ze agafata indege ya kabiri ariko ibyo byose banyarwanda bagomba kwibuka ko biri kuri fagitire y'umutwe w'abana b'abanyarwanda mu bukene bukabije mu guhembwa imishahara idashyitse ariko umuryango mukuru w'igihugu ukabugumya rwose kwifurahisha cyangwa kwiryohesha cyangwa kugumya kwishimisha mu mutungo w'igihugu kuko ibi bintu iyo ubirebye ukabona indege ebyiri
kugira mu Rwanda gikenye kuriya ubuhita ubona ko ari muri rwa rwego rwo gusahura igihugu mu bundi buryo abanyarwanda badasobanukirwamo cyane cyane ko twese tubizi ko ziriya ndege ari za Paul Kagame ariko kaba iyo azikoresheje igihugu cy'u Rwanda ari cyo cyishyura muri make bavuga ngo imisoro y'abanyarwanda niyo yishyura niyo mpamvu mubone yo igihe kigeze batangira kwishyuza abanyagataro bafata abantu hano hose babashakisha amafaranga kugira ngo izo ngendo bazijyemo kiki nacyo akaba ari ikibazo rero tubona ko uriya muryango mukuru w'igihugu izirangendo babagiyemo n'indege ebyiri watwara imwe bikumvikana ko perezida n'umuryango we nkuko dusanzwe tubizi ese undi wanibaza uti kubera iki perezida w'u Rwanda atajyana n'umugore we kandi turabibona aba ba Biden bande bose iyo bagiye bajyana n'abagore babo mu ndege imwe ni ibintu tubona ariko ari amafiyeri buriya bukire budasanzwe bwo guhagurukana indege ebyiri tuzi n'ikiguzi cyabyo ku mutwe w'abanyarwanda nabyo tubyita ko ari uburyo bakoresha basahura igihugu cyane cyane ko iyo bahagurutse nka kuriya byitwa ko bagiye muri misiyo y'igihugu barangiza fagitire ikishyurwa n'abanyarwanda kandi twibuka neza ko indege ariza baza umuryango wa Paul Kagame mu by'ukuri rero ni ubujura kandi busa n'ubukurikije amategeko turi buze kureba mu bijyanye na diplomasi aho turimo kubona umuntu bita Senateur Menendez yakomeje kuvuga ati Communauté internationale abafatanyabikorwa bose ba Amerika bagomba guhaguruka bakamagana Kagame na RDF bakava muri Congo kandi bagafatirwa n'ibihano ibiki ni ikintu ubona ko uno bugira gatatu yongeye gusaba kandi tukaba tubizi neza ko uyu Menendez ari we ukuriye rya shami rishinzwe ububanyi n'amahanga muri Sena ni umuntu ukomeye rero iyo atanze icyifuzo muri presidence akenshi na kenshi babifataho umwanzuro cyane cyane ko tuzi ko hari byinshi yagiye avuga bigaragara ko Amerika ikomeje kota igitutu Kagame na RDF kuva muri ziriya ntambara ziri muri Congo tukaba turi buze kuza kureba ku kibazo twabonye umuntu bita Albert Rudatsimburwa aho turimo kwibaza igihe yabereye umuvugizi w'abanyarwanda bavuga abanyarwanda bavuga ikinyarwanda batuye muri Congo aho yaje kwerekana ngo liste y'abantu bafunzwe bazira ko bavuga ikinyarwanda cyangwa igiswahili ariko mu by'ukuri tukaba tubizi ko abenshi bafungiwe muri makara hariya n'abasirikare ba RDF bafatiwe ku rugamba hariya mu bihe bitandukanye kubera ko iyo hano hariya muri Kivu y'Amajyaruguru bafashe iyo bagize abo bafata aba M23 bavuka hariya benshi bafungirwa ku munzenze ariko uwo basanze ari RDF ari from Rwanda immediately amupakira indege bakamujyana i Kinshasa abo ngaba bavuga ngo atabariza mu by'ukuri kwa tutigeze tubonamo avugamo ba bandi bafatuye mu gikorwa cyo gushaka kuzica perezida wa Congo ariho hari harimo uwo bita Moses Murokore Mushabe akaba ari umuhungu wa generali Murokore ari nawe ubungu uyoboye imirwano hariya muri Congo ibyo twumva byose izi ntambara zose zirimo hariya ni mu generali Murokore niwe ubiyoboye tukaba tutarabonye mu bita Santos Mugisha Ruyumbu ni umusirikare ngira ngo ari kiputi rya koloneli mu gisirikare cya Congo uyu nawe yafatiwe mu icyo gico harimo n'uwitaga Dr. Juvenal Nshimiyimana Biseruka ariwe wari ufite agency bakoreraga amayo manyanga yose akaba ariwe wanashoboye kugura aho bagombaga kuzarasira indege akaba ari igipangu cyarimo umurima uherereye aho indege zimanukira zigiye kugwa ku kibuga cy'indege cya Njili ahubwo bavugaga ko ngo hari gahunda yo kuzarasa indege ya Perezida Felix arimo ava nko mu butumwa amanuka ajya ku kibuga cy'Injili akaba ari nk'uwo bita Remi Nganji nawe ntabwo twamubonyemo niyo lisite y'abantu 200 ntabarimo ariko aba 200 turabizi neza ko abenshi hafi ya bose uretse abafatanyabikorwa bagenda bafatwa kuri butandukanye ko nkagira gihe cya Murokore umukungu wa Murokore Moses Mushabe yafatanywe telefone ku buryo hari harimo lisite n'amakontakte y'abantu bose bakoranaga cyane cyane ko yari kuri misiyo ikomeye cyane ibi ngibi nabyo tukaba tuvuze kubireho tugase Albert Rudakumburwa abaye muvugizi waraye abantu gute ko abo bantu bavuga ikinyarwanda bafite ababahagarariye
mu nzego zose hari abadepite hari abasenateri hari abaministre hari abajenerali hari ibiki ari abarengana abantu bafite uburenganzira bwo kubavuganira nabo ngabo kubera yuko n'abakongomani bava mu bwoko bwabo bakagombye kuba babavuganira ahubwo twakwibaza ngo niba atari abanyarwanda Albert Rudatsimburwa yaba abavuganira nkanda ari nabyo bikwereka ko byerekana ko ari babanyarwanda kandi kuko amakuru dufite ku rugamba hariya haba za Rucuro haba za Masisi hariya haba bariya bose bafatiwe uzasacya hariya hose bakora screening uwo basanze ari from Rwanda ari RDF bahita bamupakira indege ni Kinshasa ariko abo basanze ari abakongomani tuvuge bantu bavuka za Masisi bavuka hese babakongomani bo baguma hariya ku munzenze abantu barabizi neza tukaba turi buze rero kuganira kuzi kukwizi ngingo ubwo turavuga ku kibazo kijyanye n'izi nzindiko za Paul Kagame aho tuze kugaruka aho ageze muri Bene abanyamakuru bamubajije ikibazo kijyanye n'intambara ya 2023 bamushinja ko ari we wirimo ati ikibazo cya 2023 n'abatutsi muri Kongo mu kibagirwe ubu ikibazo twe dufite ahubwo n'ubutaka bwacu bahaye Kongo tukaba noneho twaje kubona na Kongo nayo itangira kuriyajisa kw'ibyo byavuzwe na Paul Kagame bata ahubwo igice cya Ruhengeri na Gisenyi na Kibuye na Cyangugu bya Kongo biyobowe n'abahunde ariko mu gihe bakataga amakarita bacyo biriya bice babihereza u Rwanda ati aho rwose abakongomani bagiye kureba ati Kagame agomba we na timu bagomba gusubira inyuma bakiga amateka bakareba uko byari bimeze kandi ko kugiye kureba basuyemo ibintu bavuga n'amazina yaho wajya kubireba ko ukavuga uti ibi bintu bimeze gute kandi koko niba twaragize gutera tukagera hariya za Rucuro tukahatuza abantu bakayoboka ntabwo bivuga ko automatiku muhari mu Rwanda kubera yuko iyo uteye ahantu ukahafata ntabwo hahita haba iwawe ni nk'uko abanyoro bigeze kuza mu Rwanda bakahafata igihe kikagira bakabasubizayo ariko hariyaho nubwo umwami yafashe umwami yaragendaga bifata ahantu yamara kuba akarwana yabatsinda bakayoboka ariko ntabwo byarivuze ko hari mu Rwanda ntabwo ari byo tugiye kubireba neza bavuga ngo bakase imipaka ibyo ingiyo wakase imipaka ahubwo barahatanze hari nk'uko bisanzwe mu bihugu byose tubayemo memo no mu Fransa hari intara zari z'abadage zahawe abafaransa mu gukata ibyo ntawe usubira imamu agiye kuvuga ngo bimeze gutya na gutya na gutya ariko ibi ngibi tukaba noneho icyo dushaka kuvugaho ni kimwe ukuntu Kagame noneho yari ahuye n'ikibazo kifite aho kimujyana agahita abona ko kimudaturunye ati ibya 2023 n'abatutsi batuye muri Kongo ntabwo ari cyo ikibazo dufite n'ubutaka bwa Kongo ubutaka bwacu bahaye Kongo dushaka kwigaruza ukabona ko noneho ari ikindi kintu cyaje noneho gishyira gisobanura ibintu bivuga ko mu by'ukuri bashaka intambara turimo niyo bita intambara yo kwigarurira ibice by'ikindi gihugu niko twabyita kwitanya kuvuga ngo ni ibice by'igihugu cyanjye nuvuga ko intambara ihinduye isura kandi uko abagabo nkuko twabitangira urabyibuka batangiye bavuga ngo FDLR babivaho bati barashe mu Rwanda byakoze mu Rwanda bivaho bati genocide tugiye kwihagarika ibyo babivaho bati frontiere ibyo bivuyeho bati ubutaka bwacu noneho naho intambara ishingiye ibi ngibi bikaba ari uko bigaragara ko mu by'ukuri diplomasi na narrative bari bafashe zo kwerekana ko bagiye muri Congo ngo kurengera ubwoko bw'abatutsi twe mu gihe twe twaberetse ko Kagame afite umugambi wo kuzarimbura bari abatutsi baza Masisi kugira ngo abone ikiraro kizatuma avuga ngo ngiye muri Congo kubera ko ntazarebera genocide iba ya genocide bavuze yarabaye ntabyo twigeze tubona za kicanga twabonye amasaha atatu barimo babyina ngo bahagaritse genocide ikicanga batwereka umututsi wishwe nta n'umwe kuko n'abari bahunze nk'uko n'abahutu bahunze n'abahunde n'abandandi n'abaki nge ndibuka ko ku mutekano w'abatutsi bo bari bahungiye aho bita Mukoto ubushari Mukoto abahazi kuri kuba padiri aho bita ni ubushari Mukoto monastère basanze imiryango hafi 400 abareberi ba RDF na 2023 bahageze ba dufite amavideo babaza bati
hari abantu bigeze babinjira ngo babatwaremo abantu bajye kubica bati ntacyo twabaye baratugaburiye batwitayeho barabatwara babajyana muri zone zabo nta muntu wigeze bakoraho icyo kintu akaba ari n'igitego abakongomani bakoze kubera ko twari twatubwiye tuti mwitonde special forces zaraje zizakora ibintu kandi kuko ntabwo byatinze mwabonye ko kishije batemaguye abantu buriya bukaba bwari uburyo bwo kugira ngo buriya ziriya mayimayi nyatura ziva mu bwoko bw'abahutu kujya kishishe bagatemagura barya abahutu inza utwana udukecuru duki twose bagatemagura biriya rukara kageni kwari ukugira ngo zirya mayimayi nyatura zizamuke zigiye gutemagura abaturanyi babo b'abatutsi ariko ibyo byose ntabwo byabaye kubera ko bari bafite amakuru y'abagereho ku gihe ukabona ko ari nayo mpamvu kishishe M23 na DF kuzayicika bizabagora cyane kubera ko ni ibintu ubona ko imiryango mpuzamahanga ibihugu byose byavuze bati enough is enough nibyo mwakoze kandi koko byari byavuzwe kandi biranaba ariko objectif kwari ukugira ngo bakore mu jisho ziriya mayimayi nyatura ziva mu bwoko bw'abahutu niba mwara kubicira abantu noneho nabo bagende birare mu batutsi batemagure ariko icyo kintu kikaba kitarashobotse kubera ko bari bafite amakuru abo batutsi bara bahunga nk'abandi ariko rimwe na rimwe bakajya mu bapadiri n'iki byose ariko nta wigeze abakoraho iyo jenoside bavugaga ngo bahagaritse kicanga ayo twize tubona nta murambo n'umwe pari kontre kishishe ejo bundi twabonye za TV5 za TV24 ziri kishishe zitwereka imirambo ku misozi aribyo bikwereka ko bariya bagabo bazarangirira mu nkiko abayoboye ziriya ngabo byanze bikunze bazarangirira mu nkiko none niki nagira ngo noneho narimo mbiva ku mayange nkakubaza ngo uruzinduko urabivanga byombi igihugu kirakene ariko Kagame arafata indege akagenda ukwe umugore agafata iya kabiri akagenda ukwe abahungu nabo bakaza ubundi bakigira gutaha ubukwe muri Bene turi no mu cyunamo igihugu kirakennye imiborogo ni yose ahantu abantu mo barabaraswa kubera inzara mu gihugu twese turabizi buri munsi bararasa abantu bakizwa nubwo n'itegeko ngo umujura ni ukuraswa ariko ntibabanza kureba kubera iki ubwo bujura bumaze kuba bwinshi cyane ni ukubera inzara iri mu gihugu ariko umugabo we arimo arafata indege ebyiri agakubitamo imiryango ye bakigira kwiririraha muri Bene agasiga abandi bibuka babo bari mu byunamo n'izo nzara ni iki mwabitubwiraho ibi bintu byo kumya gutagaguzwa umutungo w'abanyarwanda mu gihe tuzi ko dukennye mu by'ukuri ariko nta muntu umubaza accountability nta mudepite umubaza nta musenateri umubaza ati aya mafaranga kwa muyafusha ubusa hari ahandi akenewe ntabyo tubona mwabitubwira habe yego murakoze ni ibintu bibabaje cyane kubera ko Kagame ari kunyunyuza imitsi y'abanyarwanda mu cyongereza bajya bavuga ngo he doesn't care ntacyo bimubwiye amafaranga ntabwo aba yakoreye ahubwo hari abantu bajya bavuga bati aba bantu bavuga babaho nk'aho badakunda abanyarwanda kuko iyo ufite abana urabakunda niba uri umubyeyi ntabwo abana aribo bagenera ababyeyi ntabwo abana aribo bagutunga utunga abana ariko ntabwo ariko bimeze buri munyarwanda wese baranyunyuza guhera ku munyarwanda uciriritseho hasi reka nta muntu n'umwe batinya ndetse na bariya ngo bafite amafaranga menshi cyane buriya FPR biza amafaranga abantu bafite iyo ufite amafaranga menshi ari muri banki ngo ariho nijya ajya abura wari ufite amamiliyoni ukajya kubona gutyo ukabona arabuze ubwo rero navuga ngo rwose biriya bintu bigomba guhagarikwa abanyarwanda bagomba kumera karungu kubera yuko ababategeka barabakandamiza bo bifashe neza nta kintu babuze ariko aho kugira ngo nibuze bavuge bati izo ngendo niba tuzigiyemo turagenda ku mafaranga yacu ariko bari kugendera ku by'abanyarwanda niyo mpamvu nyine basesagura iyo atari ibyawe urasesagura iyo when you don't care iyo ntacyo witayeho nyine iyo abantu atari abawe abanyarwanda bari gutegekwa nk'aho bari gutegekwa n'umunyamahanga biteye ubwoba ni ibintu bibabaje cyane
niho turimo kwibaza tuti mu by'ukuri abanyarwanda barakennye ariko gufata indege ebyiri hari ibintu twita ko hari ibintu abantu bakora bakabikorera gahimano twabonye president Magufuli yitegeraga indege rwose z'abasivili zisanzwe tujya tubona president w'u Burundi Evariste abatega bisanzwe ariko noneho twebwe ntagahu gakennye nta mafaranga kose nibahembwa neza inzara irimo abantu barapfa ku mihanda ahubwo se abonye ko yari yaje no muri Amerika yaravuye muri Amerika yari ari Boston niba nibuka neza yaje mu nama itama agaciro urabona kumwe abantu bashaka kukwemvita ukaza ariko ntabwo ari inama wemviswemo n'umukuru w'igihugu ni ibintu privé uraje uravuze nta kintu bimariye abanyarwanda akamaro ushobora no kuba wafata umusekereteri wawe ushobora kuba wafata umuntu wundi ukaba ariwe wohereza ariko urateruye uraje uzanye n'abapersoneli bawe ni ibintu birakabije bigomba guhagarara ariko ibyo ari byo byose abanyarwanda bari gukanguka kandi cyo giceri cinjiraga gituruka muri Kongo ntabwo kicinjira ibyo ari byo byose ibi bintu bizarangira kandi bizarangira nabe nicyo gikomeye cyane none uvugaga nti nkuko turabizi ko ziriya ndege zitaresha tu kandi zose ziri kuri financing ntabwo zishyuye cash so mbere ntacyo azagira kwaga twibona buri munsi zigenda zigenda zihaguka icyari n'esha tuzishoreranye zabaga zitwaye amabuye agaciro cyo gihe ariko still buri munsi usanga yabeshye ngo agiye mu kanama runaka akishyurirwa imisoro n'abanyarwanda bakishyura iyo depense iyo ndege kugenda ebyiri eshatu ariko we agiye no mu bucuruzi bw'amabuye agaciro apakiye za diyama apakiye za zahabu we nari no have yabeye abanyarwanda ngo bagiye guhaha iyo nama byitwa ngo yaje mu iyo nama fagitire ikishyurwa amafaranga akava muri presidansi yishyuye ingendo ze n'aya misiyo nabo bari kumwe na timu bari kumwe byose nk'uwagiye muri misiyo y'igihugu ariko ngo yigire mu bucuruzi bwiwe ariko amafaranga y'ubucuruzi akora twe ntayo tubona we twabyita ko ari nka wa muntu utwara imizigo utwarira abanyaburayi imizigo cyangwa abanyamerika imizigo ubona ko harimo ubujura bukomeye cyane niho bibira we indege ze agomba kuzishakira akazi niyo mpamvu ahora creatinga bashakisha utumisiyo wakumva ngo yaje ku université muri departement si na université yose yamutumiye ni departement y'utuntu runaka tuwenda ku bintu bya mvironoma ngo cyangwa ku bintu ngo bya leadership ukibaza leadership yigisha utagira na opposition abantu bamariye utagira n'itangazamakuru abantu bamariye mu ntuza muri gereza ukibaza uti ibyo ari ibice ariko mu by'ukuri ni utumisiyo bahimba bakreatinga kugira ngo abone uko azishyuza fagitire ngo indege yahagurukije umukuru w'igihugu yamutwaye hariya yari kumwe n'abantu abanaba bamujyanye muri misiyo n'ibiki byose ariko agiye muri business personnel ziwe ibyo tuvuga ngo ni umukomisiyoneri niba afite ayo mabuye y'agaciro apakiye numva ngo zahabu cyangwa amadiyama agendera ku busa ubusa zero fra bandi ngo afite amafaranga menshi nako natagira kubera yuko transport yose iba yishyuwe n'abanyarwanda wakababesha ngo agiye ngo guhahira abanyarwanda inama y'abana mu kuri université muri département tuvuge wenda ya leadership wambwira ko icyo tuvana muri iki abanyarwanda n'iki bavana mu ntana kimwe ayo mafaranga bakayatanga bikwereka ko mu by'ukuri ni uburyo we n'ubu amafaranga ashobora kuba amaze no kubura ziriya ndege agomba guhora yishyura monthly payment buri kwezi baramwishyuza niyo mpamvu ubona akora utumisiyo duhoraho tugeze gute kuko ntiwasobanura ukuntu umugore afata indege ye umugabo agafata indege ye mu bukene mubona dufite muri kiriya gihugu inzara irimo kwica abantu tukiri hariya muri za muri Benin n'ubundi ngira ngo tugaruke ku kibazo cya Kagame nyamukuru w'umujyi ati ibyayo 23 n'abatutsi muri Kongo mu byihorere ubu ikibazo nyamukuru ikibazo gihari n'ubutaka bw'u Rwanda bwahawe Kongo abakongomani nabo bati ahubwo turabomeka kuri Kongo kubera yuko igice cy'u Rwanda hafi kinini cyari icya Kongo ariko mu kugabanya baherezaho kandi uko banarebuka reba umwami w'umubirigi
ntago bya byamunaniye kugira ku ku kwafata hose bona ko u Rwanda n'u Burundi zari intara ntago byari bihugu ntago byari bihugu buri ababirigi ntago bayifataga nk'igihugu ababirigi ntago bagifataga nk'igihugu abantu baje kubivumbura ni ndumva ari umudage ni baje kuvumbura u Rwanda nawe nyuma ubundi mu byukuri mwami w'ubirigi aza gufata ajya kureba hariya bajya kuzuku ntabwo u Rwanda rwari igihugu Kongo ariko yo yari igihugu yari Rwayome ye bwari ubwami bukomeye cyane ariko bintu tubona ko harimo ibintu kuko iberere babagabana u Rwanda ntabwo bari rurimo u Rwanda n'u Burundi nta byari birimo bari bagabanye ibindi bice byose u Rwanda ntabwo bari rurimo nyuma nibwo abadage nubaje kuvuga bati hara kandi hantu twabugeze ni gatoya ariko twasanze gafite ubuyobozi ka organized kameze nk'igihugu ariko mbere ababirigi bo bakati karita bashakaga nta nani ntabwo bigeze ba consider Rwanda ubwo bamaze kugira icyo bakoze n'iki ubwo urabona ubwo bari bamaze ku abadage bamaze gutsindwa ububirigi bahita banohereza u Rwanda n'u Burundi ariko ubundi bagabana conference de Berlin u Rwanda ntirwari rurimo n'u Burundi ntirwari rurimo ariko abadage batsinzwe abadage bamaze gutsindwa ababirigi nibwo bahawe baragijwe u Rwanda n'u Burundi babwomeka kuri Congo mbirigi bikwereka ko mu ntangiriro igihugu cy'u Rwanda ntacyo bari bazi bari abantu bari iyo ngiyo ariko Rwayome ubwami bwa Congo barabukurikiranye bwose bwari butandukanye bwinshi burimo buri organized baragenda babumbira hamwe aho hose umubiri gera hageze ibi nabyo tuzabirebaho nyuma wawe bivugaho iki kintu noneho ko cyo guhindura intambara uko yavugwaga noneho ntabwo ikiri guhagarika genocide y'abatutsi ntabwo bikiri FDLR noneho ikibazo no ubutaka bwa Congo mugabo yaryohewe na koruta na zahabu iri ya koruta iri hariya muri Masisi zahabu iri ya hakurya Warikare ukazamuka na za hano za Bunia na Beni mugabo yaryohewe ibiri munsi ya buriya butaka Tom ikibazo noneho yagishyizeho umucyo ntabwo ari abatutsi bahariya muri Congo ubungubu ikibazo n'ubutaka ashaka kuvuga ko agomba kwigaruza ngo bwahoze ari u Rwanda byerekana ko noneho ikibazo cyajya kumugaragara noneho intambara tukamenya ngo ni intambara y'ibi ngibi ari byo twahaguze tubabwira buri munsi ko ibivugwa atari byo ahubwo harimo kuzashaka kuzakoresha ubwoko bw'abatutsi bari muri Congo bakabagira ikiraro bakaba banahasiga ubuzima mu gihe abandi bo bafite gahunda ndende yaba imperialist kugira ngo babone uko bagera ku mutungo wa Congo murakoze birababaje cyane kubera ko nyine Kagame yitwaza abatutsi kugira ngo bakoreshe noneho n'abakoresha arabicisha noneho ahite abambukiraho nyine agere ku byo ashaka impamvu rero intambara yo muri Congo zikomeje kugenda zihinduka uyu munsi dufite impamvu nyamukuru tukabona biranze okay tugiye guhindura reka duhindure hashyira ukundi kwezi tugahimba ibintu ariko biriya byose Imana birimo kubera yuko kuriya guhinduka nk'uruvu nk'uko nakomeje kubivuga biri kwerekana ubugoryi mu Rwanda barimbuye abanyabwenge bose ku buryo nta mujyanama n'umwe usigaye ufite ubwenge wayora Kagame abuze umujyanama nyawe wamugira inama nziza donko bakomeje gukora ibintu bibarimbura ubwo rero nkavuga ngo kiriya kintu cy'ubutaka nacyumvise ndavuga nti dore nanone barongeye bishyize ku karubanda barongeye biyambitse ubusa kubera yuko ahubwo biratuma amahanga yose n'abari bagihagaranye nabo barahita babavaho ntabwo ejo ni nzi niba warabonye niba ari umudamu witwa Colette w'umubiri gihari
cyangwa se mu Faransa mumbabare sinibuka neza ariko ngo yari umuntu wakundaga Kagame wamudefandaga rero atangiye bira by'ubutaka ahita bivamo rwose aragenda aranapostinga ari kuvuga ati nyagasani noneho ibyabajyanye muri Kongo biragaragaye ubwo butaka se iyo history tutigeze twigishwa ayo mateka atarigeze yigishwa mu Rwanda muri primary muri secondary muri université ibyo bintu abandi ba perezida batigeze bavuga bati murabizi dufitanye ikibazo na Kongo Kongo badutwaye ubutaka ibyo bintu bije aragashya ibyo bintu biturutse hehe bari gushaka impamvu imeze nk'uburusiya na Ukraine ariko ntabwo bizakunda biriya ni kwa kundi imana ikomeje kubatega imitego ku buryo nyine bakomeje kwirasa mu kirenge ubwo rero navuga ngo noneho bakomeje kwigaragaza ndetse ngo umwami w'Ububiligi ashobora kuba yavuze ikintu nk'aho traduje nkasemura mu kinyarwanda ni nko kuvuga ati Kagame ari umusazi nabyumvise nabibonye ahantu ari kuvuga ati yo ati ibyo bintu ntabwo ari ukuri hari amakarita yari wari gucicikana yerekana igihe Ubudage bwagabanyaga nyine bwashyiragaho imbibi z'ibihugu hari amakarita yo mu mwaka w'1880 ndetse ayo makarita yerekana amoko ya yaratuye Kongo amoko menshi urabizi ko muri Kongo hari amoko menshi harimo bariya bakunde harimo ubwo amoko nabashije kureba harimo abantu benshi cyakozi nabonyemo ubwoko rebahutu bahutus ariko nta batutsi bari bari kugaragara muri iyo karita kandi ni karita yo mu mwaka w'1880 nta nubwo nibuka mbona abanyamurenge ubwo rero niza mpamvu nyine zihora zihinduka kuko byose ari ibinyoma bo rero bakibeshya bakagira ngo iyo bahimbye ikinyoma gihinduka ukuri ariko ikinyoma kizahora cyitwa ikinyoma kandi ahantu tugeze ni ahantu ukuri kuje kurimbura ikinyoma murakoze ibyo tuba twibaza kuko hari ahantu muri za for example muri biriya bice bya Rucuro bavuga zabonaga nayo hose bafite abami baho bari abami bari abahutu barazwi nabo bita bandeze bakomoka kuko bitaga nindeze ndabirinze sinibuka neza ni ubwami bwari bw'ubwisha bukomeye cyane rwose bw'igihe kirekire bwagiye bukurikirana ku buryo n'umuhungu we yishwe n'inkotanyi ngenda nabyibuka inyuma ya 1998 ndeze mwami ndeze bamutumye inkotanyi zamutumye ngo najye kuzana impunzi z'abanyabwishi zari zarahungiye muri Uganda arambuka ajya hariya hakurya mu Nyakabande ho babaga na Gisoro yabakoresheje ati mutahuke baranga gutaha barambwira bati uri umwami wacu turakubaha ariko genda uzapfe wenyine kandi koko banze gutaha yasubiyeyo baramwica hariya bamwica hariya Irucuro n'abantu nzi cyane ku buryo bafite na stade yitiriwe ubwo bwami ni ubwami bukomeye cyane ndumva stade hari Rucuro bayita stade Nyarugabo urumva ubwami buva inyuma kwabo bandeze ndabirinzi n'abanyarugabo ni ubwami burebure cyane hari ahantu hari amateka nta hantu bahuriye n'u Rwanda nta hantu bahuriye n'u Rwanda bariya bantu nabari hariya ni hariya babaga nubwo bajya bavuga ngo ku iriba rya Nyakwezi urenze ziriya za Rumangabo ahantu bajya bagira kuba twaragize gute ni nk'uko aka kanya ugiye nugenda aho bita za bwito ubwo urenga Rucuro ukarenga za shashi iyo ngiyo hatuwe n'abantu bahimukiye muri za nzara za Ruzagayura abantu benshi batuye mu ibyo bice bavuye igitarama siritu kubera inzara zahabagana za Butare hariya nibo batuye hariya abo nabo ntabwo bahamaze imyaka irenga ijana tuvuge cyangwa 70 abo ntabwo bazavuga ngo ni abakongomani baratuye bahawe n'ibyangombwa nibyo ariko uko bahageze turakuzi muri zanzara za Ruma za Ruzagayura na za Rumanura imbaba ni nk'uko iyo ugeze za Uganda ukagira mu district y'ahantu bita Mubende abanyagitarama benshi cyane n'abanyabutare
bahunze muri icyo gihe cy'inzara ya za rusagara na za rumanura imbaba urumva ko hashize imyaka ijana na bayisuhutse bamwe bakajya muri Uganda bageze mu Uganda bo bagiye gutura muri district ya Mubende bari abantu bo mu gatsiko barabizi neza ibyo ndimo kuvuga bizi neza Mubende urahabasanga ukanabasanga ahantu bita zaho mu district ya Hoima nabo barimo ariko muri za Congo ho ubasanga abantu bita za Bwito bavuye rwose bavuye hariya za Gitarama na za Butare basuhutse batura hari kubera ko basanga abandi bantu bameze kimwe bavuga urwo rurimi nk'uko no muri Uganda naho abantu bameze bavuga nk'iki bavuga nk'ikinyarwanda kuba twarateye tukafata twavuga ururimi rumwe ntabwo bivuga ko hari iwacu kuki tutahagumanye ntabwo twahayoboraga kuba twara gutera ahantu ukaba wahafata by'igihe gitoya by'igihe runaka imyaka mirongo ingahe ni nk'uko abanyoro bigeze gufata u Rwanda kandi igihe kikagira bakagenda aya nicyo kintu ubona ko bagomba gusobanura abantu bakajya biga ibintu by'amateka bya bibazo bya hariya muri Congo abantu bajya kubireba neza abenshi muri ziriya mpunzi ziri hari ubona za Masisi abo biyita abagogo ni impunzi za 59 ndetse hakiyongeramo izindi nyinshi za 73 burya hari n'abahunze muri 59 hari abahunze bahita bagenda bamwe basigaza bene bo barasigara 73 muri ka kajagari hari abagiye noneho ari nayo mpamvu bajyaga banagaruka reka ngo urugero Murasira minisitiri w'ingabo nani ya minisitiri w'ingabo uyu Murasira mubona Murasira wabo babagahe bari barahungiye za Masisi arataha ku bwa Habyarimana kuko afite mukuru we wakoraga ku kibuga cy'indege mu bintu by'amajerwa ku kibuga cy'indege nuko yinjiye mu gisirikare yize muri Congo arangije secondaire aza mu Rwanda yinjira mu gisirikare kwa Habyarimana yari n'umututsi urumva ariko kubera ko hariya hakurya za Masisi buriya hari abantu bari bahatuye b'abahutu bava cyane cyane muri aya makomini yo kwa Habyarimana bavaga muri za Karago giciye habagayo n'abanyaruhengeri hakabayo n'aba batutsi babimukira bagiye gutura hari kuko buriya Masisiriya ntabwo yari ituwe Masisiriya yatuwe batuje impunzi za 59 batuje impunzi nuko andi moko yatangiye ubona abantu batuje abandi impunzi hahita hamera nk'ahabaye agasantre hahita nk'ahabaye agasantre noneho ya moko yandi y'abahunde y'abaki bano abanyanga ibiki bagatangira kuza gukora ubucuruzi hafi aho begera ahantu hari agasantere ujye uzareba ahantu hose habaye inkambi hahita haba agasantere ako kanya noneho abanyagihugu bakatangira kuhaza kuri Masisiriya ntabwo yari ituwe bahatuje impunzi z'abatutsi ansete moma hatangira no kuziramo abantu bahutu bavaga za Gisenyi hafi yo kwa Habyarimana za Karago giciye abantu ba Masisi barimo kunyumva hano aka kanya bazampubwo buhamya kuko ngenda n'abazi benshi cyane bajyaga bava rucu bajyaga bava za Masisi barangije secondaire bagahita baza kwinjira mu gisirikare cyo kwa Habyarimana ari nabo bavuga ko bavamo za Nyatura ko bari abasirikare barazaga abo bahutu barazaga bakinjira mu gisirikare cyo kwa Habyarimana ko na bari abahutu bimukiye hari ari nako nabo n'uriya ntuza nyine uriya Murasira nawe niko yaje uyu munsi ni jenerali hari ko yinjiye nawe ni amakuru menshi cyane mfite nta wenda tutateganyije kuri iki kiganiro ariko ni amakuru mfite iriya Masisi buriya ubona ituwe n'aba n'impunzi za 59 72 n'abahutu bavuye hariya za Gisenyi na Ruhengeri bagiye gutuzwayo ku gihe cy'aba Habyarimana barabizi neza abantu babizi ari niyo mpamvu ubona ziriya konferensi za Masisi arizo kwitondera cyane kubera ko harimo byinshi cyane ko muri cya gihe cya 90 hari abana bava Masisi b'abahutu baza mu gisirikare cyo kwa Habyarimana hakaba n'abana b'abatutsi bajya mu Nkotanyi abanyarwanda ikintu ntabwo bakizi nshaka kuzakoraho ikiganiro kuko iriya Masisi buriya ubona barimo kuvuga mfiteho byinshi cyane byahabereye kandi bara bose bagiye kuhatura nk'abimukira impunzi n'abandi bagiye bakurikira abandi ariko nk'impunzi z'abatutsi bo bagiye ari impunzi 59 byarabaye urabizi uko byagenze revolisije bagahunga 72 haza kuza akavuyo abari basigaye nabo baragenda abahutu bo bagiyeyo bajya gutuzwayo muri za Masisi hari ariko bitavuga ko hatari abatutsi
n'abahutu bari basanzwe batuye muri ba bice bya za Rucuro na za Jomba kuko barashingiranaga buriya bari abantu bazajomba nabonagana na za Rucuro bari bafite babyara babo hakuno buryo bashingiranaga kuburyo umwana urangi umwana wa hari azajomba bonagana arangije kwiga secondaire afite mwene wabo nyirasenge cyangwa onkre we mu Rwanda yaraza gahita bamushakiranga muntu agahita ajya muri ministere agakora nk'umunyarwanda niko byari meze ibi ni ibintu mfiteho buhamya ariko hari abari bahatuye nyine mbere habiriya by'abanyamurenge buri abanyamurenge ubona majority yabo ni abakera amaze imyaka 100 bari n'abakongomani bari abanyamurenge bajya gutura hariya ubwo umwami yajya gaca dusiri tubona abanyamurenge batuye kujya gutura hariya bwa mbere ni abaciwe kugihe cy'abanyabyinshi abanyabyinshi bagomeye umwami arabaca nibo bagiye gutuzwa hariya bari abanyamurenge ubona benshi n'abanyabyinshi baciwe n'umwami bajya gutura hariya nyuma haza kuzaho n'abakobwa babaga batwaye inda babeshyaga ngo bagiye kubaruha mu kivu ariko burya barabambutsaga bakajya iyo ngiyo nkabonye ko n'umwami ariho bamuciriye bamuciriye za moba mu by'ukuri bari abazamurenge bo ni abantu bahatuye imyaka 100 ahubwo rero ikinatangaje abanyamurenge ntabwo bafitanye connection n'u Rwanda cyane buriya abanyamurenge benshi bavuye i Burundi par contre na Tanzania buriya abanyamurenge benshi bibona i Burundi kuko majority yabo ivi Burundi abavuye i Rwanda n'aba ubu ngabo birukanywe n'umwami none wakuntu bagendaga bamuvinga bagira gute ni story nayo tugomba kuzavugaho kugira ngo abantu basobanukirwe n'ibintu byahari ahantu muri Masisi nuko kuntu wabwira ngo amashyamba ibiki byose ugasaba umuntu arimo kuvuga ngo mu Rwanda ngo hari wawe Masisi ntigeze iturwa kugeza 59 bajya gutuza impunzi video ndanazifite uruse na video ngiye nafashe umwanya ngiye haraza Masisi mu kera ngira kuri za monastere hariya n'ibiki byose hari byinshi cyane bihari kukuntu abantu bagiye gutura hariya mu myaka itarengeje ingahishize bitavuga ko hatara bari bahari bagusuhutse bagiye gushaka amashyamba yokera n'iki nk'uko igihe cy'ababirigi n'abadage si utugiye cy'ababirigi batwe abanyarwanda benshi muri Kongo cyane cyane muri za Katanga za Rubumbashi kujya gucukura n'iki byose barakoreshejwe ariko kuvuga ko hari hatuye abanyarwanda umwami ntabwo yatuzaga abantu yafashe ahantu yarazaga agafata ahantu yamara kuhafata mukayoboka n'abamuyobotse akigarukira mukazajya mutanga amakoro ibwami nibyo bakoraga gusa yaba ari ahantu abona ko afite inyungu akaba yahatuza umutware ko bitavuga ko abari bahari bose bahashize aribo bahatuye ntabwo ariko byagendaga wumva ko harimo ikibazo abantu badasobanukiwe buriya nzafata ikiganiro kimwe nshaka abantu b'Imasisi tubiganire kuko byo ndabizi ndazi hariya ahantu urimo kubona u Rwanda babonye ko banavuze bati Kagame urimo kurekera igice cya Kongo atahubwo igice cya Ruhengeri Gisenyi na Kibuye na Cyangugu byari ibice mu bwami bw'Abahunde ibikwereka ko hari amakuru hari ibintu byinshi byinshi nyuma y'ibi byose reka ibi ngibi tube tubihagakiye hano tuze turebe ku kibazo cyo muri Kongo intambara zirakomeje bacyarimo kubuzabuza batanga hano bazunguruka hariya turimo kwibaza se bizagenda gute yahinduye narrative ati igihugu biragenda gute intambara yo turimo turabona ko intambara izaba byanze bikunze Minendezi nawe arakomeza kotsa igitutu kigara ati RDF na Kagame bagomba kuva muri Kongo ndetse bagafatirwa n'ibihano bose bakigikiye buriya bwicanyi bwa Kishishe ibi bintu wabona bicatse kuvuga iki cyane cyane ko turimo kubona ko mu buryo bwa diplomasi abanyamerika bakomeje kwerekana aho bahagaze bavuga bati vanamo ingabo zawe ariko abandi bati ntazo tuvanamo fata nabo ati njyewe sinzanegosiyana n'u Rwanda nta mishyikirano na M23 kuko mwaratwinjiriye muri za mixage ku bwa ba Kabila n'ibibazo dufite bya mese nirwe muducyurira ni ukubera abanyarwanda mwacometsemo bakaza kumesinga cyangwa guteza ibibazo mu gihugu cyacu kabona ko Fatiu Felix avuga ati nta kunegosia n'u Rwanda kuko ubujetifu bashaka turayizi ni ukuducomekamo izo ntasi zabo ziza kutwiba kutwira umutungo ndetse no kuzambya kugira ngo ubutegetsi bube fragile noneho Kagame n'abampatsi ugabo nuko bagumya kwivomera uriya mutungo murakoze ni ukuri uriya Menendez
umunyamategeko ukomeye hano muri Amerika uriya n'umuntu nk'uko nakomeje kubibabwira ufata telefone agahamagara muri presidence i Kigali kandi bakamwitaba uriya rero sinawe gusa ahubwo n'uhagarariye European Union muri Congo yaragiye asura sena y'abanyekongo barangije afata ijambo muri make yari yarakara yuko M23 RDF bamaze kuva muri kishishe ibimenyetso byinshi byarabonetse basanga ibyobo bitabarika baragiye bajugunyamo abantu mbese warahrebaga ugasanga ari amatongo ugasanga barasize barasize ibintu byinshi nyuma bigaragaza koko bishe bakarimbura ubwo rero uwo uhagarariye European Union yasabye yuko ubutabera buhita bukorwa byihutirwa sirituko RDF M23 bari bamaze kuhava noneho akimara kubisohora nibwo na Menendez kuko abanyamerika n'abanyaburayi bagendera hamwe nawe araza abyungamo aravuga ati u Rwanda rugomba gufatirwa ibihano kandi justice ubutabera ku bwicanyi bwabaye muri Congo bugomba gukorwa ubwo rero nkavuga nti ntahantu Kagame azacikira buriya bwicanyi guhera mu gihe cy'amapping report kugeza ryari byose biraza byikusanya bikurikira kandi niwe uri gutungwa agatoki ndetse na societe civile nayo yari kuvuga iti ni ngombwa ko ankete zikorwa kandi ntibanatinya n'izina rya Kagame bararivuga bati agomba kubazwa ibintu ubwo rero navuga ngo ku rwego rwa diplomasi amahanga yamaze kumenya Kagame uwo ari we ndahamya neza nta gushidikanya ko aba Occidental bamaze kwemeza ko Kagame agomba kuvaho ubwo rero no kubitega amaso naratangaye mbonye ambasade yo muri Lesotho iri gupromotinga iriya filime y'intwari Rusesabagina mbese Kagame amaboko bayamukuyeho urabizi rero nka kwa kundi Tito Rutaremara iyo bakwanze nyine baba bakwanze ubwo rero hakazuzuzwa byanditwa twarabwiwe ngo b'abazungu bamushyizeho nibo bazamukuraho rwose it's a matter of time murabona ko nta na table of honor hai table ntabwo wakimuha yagiye rero kwishakira aho ngaho muri Benin yagiye kwishaka muri Guinea ntabwo ngucinze mu ijambo Revela Christine reka mubaze wa mudari yabonye wa mudari wateje ibibazo ba Polo bombi icyo bapfuye turakizi ko na Polo yagize ishyari ati Abanyamerika rwose Bush yambitse umudari Polo Sesabagina njyewe nari mfite igisirikare ama division menshi Polo Sesabagina rwose nta ni section y'abatandatu yigeze agira ibi bishoboka gute ko bampa umudari njyewe rwose narwanye intambara naragize gute mfite abasirikare ibihumbi ariko nkaba nabonye bamwanditse umudari ariko nitegereje nta gusa na wa wundi nabonye yahagurutse rero yagiye kwishakira baramubabaje urabizi kera iyo mwana wa bucura njyewe nari nyandwi nyandwi rero ngo ni umuntu urira cyane narariraga cyane nawe nyine yararize ararira ubwo noneho abonye ntawe umuhaye arahaguruka ajya kwishakira wabonye ko hawe umwanditse da noneho reka twizere ko abanyarwanda baha amahoro ko agiye kwishima ariko wabonaga ko umeze nk'umunyururu w'imbwa uzi ko ashobora no kuwigurira ariko njye mbikubwira bari abantu bateguye babonye abantu bateguye ageze muri Guinea Bissau ba basirikare bari barimo babyina kamucerengi mu Kinyarwanda rubona Kagame baramuzi donc ni nk'umwana bazi ikintu kimucecekesha buriya ba RDF baragiye babuze umuzanga mu mashyi zigisha bari abasirikare utuntu dutuye tuyo mu Kinyarwanda ubonye ukuntu batumuririmbiye akaryoherwa cyane rwose ariko burya abanyagitugu wabonye ko n'abasirikare barutwana bari abana wabonaga bari under age bambaye bamwe batafunze ibipensu
yewe nyagasari we narebye ndavuga nti noneho iyi table doneri high table rwose ese ko turi kumanuka kandi kera twaragendaga tuzamuka twari tugeze naho dukora mu bicumu byogajuru yewe nokuri kumbira ko shatukumbira ko yavuze ute ngiye rwose mwanyunye umudari ngiye rwose Bush yarabunyimye Clinton yarabunyimye ikigaragara cyo n'umuntu bita Biden nta wazampa ngiye rwose reka ngende nifatire uriya mu president muri West nkibesha ko ndi igitangaza abunyambika inange rwose ntazapfa ntambaye umudari w'abantu bakomeye cyane ariko mana nyagasani burya sinzi burya ikintu bita ishyari ni ikintu kibi ikintu kibi cyane naye ndi kubwira abantu uyu munsi ishyari ni ribi kuko ryo ryatumye Kayini yica mwene nyina bavindimwe Abeli aramufata aramwica nta kindi nta makosa aramukoreye ubwo rero rwose nge nkavuga ngo zirangendo ni ingendo zo mu marembera kuko iyo ufashe ubutegetsi ukabugundira ukwinjira hano uri kubyina indirimbo ntumenye ko yarangiye ukagomeza ukakomeza kwibyina kandi indirimbo yarashaje yararangiye uratebera ntabwo uzamuka zira ni ingendo za nyuma zira ni ingendo z'amarembera cyakoze nge mbabajwe n'abanyarwanda bakomeje gusufura ubujura bumeze nabi ubwicanyi bumeze nabi amabandi nk'uko akomeje kubivuga arahari ariko akaba ari n'aya mabandi birereye nyine bizamuriye ibintu bikomeye cyane u Rwanda rukeneye gusengerwa u Rwanda rukeneye gutabarwa ndahamya nta shiti ko Kongo izatabara u Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane tugumya kwibazaho reka noneho turebe ku muntu bita Arubeli Rudatsimburwa Arubeli Rudatsimburwa we ntabwo ari umuntu usanzwe ni umushuti waba Nyiramongi umugore wa Kagame kuko ni abantu bavuye i Burundi ni umuntu wa hafi cyane rwose ushaka kwigira nk'umuvugizi w'agatsiko apana umuvugizi wa guverinoma ni nk'umuvugizi w'agatsiko uribuka ibintu byakishishe bimaze kuba isi yose itangiye kuvuza induru umuntu washoboye kugera kishishe memu na n'isi yose itarashobora kuhagera ni Rudatsi Arubeli Rudatsimburwa n'urya mwana ujya uvuga ngo ni umumetre cyangwa ujya wiha kuvuganira leta y'u Rwanda mu bintu bijyanye n'amadibeti wo bita Gatete tukaba twaramubonye harya hantu biha gukora ngo ntabapfuye ngo hapfuye umunani ngo nabwo basize ngo amasasu ni ngo tukibaza ahantu hafashwe n'abarebere bari 23 niba itari RDF Arubeli Rudatsimburwa yashoboye kuhagera gute ahantu hari n'imirwano bakora ibyo bakora ariko ntibyafashe kubera yuko ubwicanyi bwa hari akicishe bwafashwe live amavideo turayafite yiga kuba yabonye urabibonye turya twana basanze mu maegrise muki barya badive batemaguye bagize gute wabonye mu twana tw'imyaka 35 batemaguye byafashwe live ku buryo ntawo bazabihungira babonye ko bikomeye rero muri rya tekinika bajya bakunda gukora benyamutsa cya gihe ikibeho ubwo ibingira amaze kuritura hafi 8,910 umuntu bita president agiyeyo ngo ni nka 200 cyangwa 300 gusa kugira ngo bo ntabwo ari abantu ariko mu mavideo dufite yafashwe n'abasirikare bari mu butumwa bw'amahoro bo muri Australia n'ibihumbi ko byagezeho ngaho niyo mirambo baritabura bajya kwitwikira muri Nyungwe n'ibihumbi amavideo arahari wabonye ko imyaka 2 ishize b'abasirikare noneho batanze ya mavideo yose y'ibyabaye hariya babarasa barabigaragaza byose ko babarashe bahari bari bozora nturi nkambi bayibonye live barabigaragaje uribuka ko kirya gihe nabwo uyu president wari uriho Bizimungu n'ubwishongozi bwinshi ngo barabeshe ngo ntagaye 12 ngo ni 300 cyangwa 200 ukagira ngo bose abantu ariko byari 1,000 kuko amavideo turayafite twarayabonye barayasohoye wabonye ko Australia barabasikira Australia barayasohoye turayafite arahari muri za hariya niyo mpamvu muri za mapindi harimo ibintu byinshi cyane byamyemo hariya ibi yo bya Arubeli Rudatsimburwa nibyo binyibukije icyo gihe cya kibeho ibingira ari tura irya nkambi ya 8,000 ariko perezida akavuga ngo ni 200 cyangwa 300
Robert Tsimba nawe bamavuga batatu mirongo irindwi ngo ni umunani gusa ngo nabo ngo barashwe ngo bapfuye kubera amasasa anyuranamo. Ukibaza ko turimo kuvuga iby'abakongomani umunyarwanda yageze hariya niba batari bagiye gukavaringa RDF. Uyu munsi rero twamubonye nanone ngo arimo atabariza ngo imfungwa ngo z'abantu bavuga ikinyarwanda baravuga batuzi nyine byumvikana bazira uko bameze bafungiwe muri iriya gereza y'Kinshasa ya Makara. Amalisiti wayabonye ibiki byose ariko icyo ntabonyemo ba bandi bafata ibikinshasa bwa mbere bari muri compro yo guhanura indege ya Felix ya Faci ntabarimo. Babizi ko muri barya bafashwe harimo umuhungu wa General Murokore. Uyu General Murokore ubu ngubu ni uyoboye ibikorwa bya gisirikare mo kubera hariya hose muri za masisi na rucuro nayo hose nazabonagana niho hari ni uyoboye iriya mirwano. Umuhungu rero Moses Murokore Mushabe muzi ko nawe ni umusirikare wize akaba n'umuhanga mu kurashisha ibintu bya misile. Bafatiwe ikinshasa we n'uwitaga Dr Juvenal Nshimiyimana wabeshyaga ko ari Dr afite nawe yinije ifasha abakongomani ariko ari uburyo ibi bafasha gucengera no gukorompa no kuneka kugira ngo bazagere ku byo bakoraho. Barafatanyije n'undi musirikare bita Santos Mugisha Ruyumbu yafite ipeti rya koloneli. Abo bose bo ntabwo barimo ariya mahisi uko twayabonye tumaze iminsi ku bino ntambara yatangira FARDC ifashe mu mateka. Iyo basanze uri umukongomani bano bavuka za masisi zahe bafungirwa hariya muri bafungirwa hariya mu kumunzenzi goma ariko basanze ari from Rwanda ari kanyarwanda agatanga matrikire ye abamuyoboye ibigize gute direct mu bahita babatwara ikinchosa muri prison ya Makara. Kandi mu minsi ishize hari abantu bagiye bafatwa imwe n'aba ofisi twabivuzeho memo n'ejo bundi hari abandi bafashwe hariya muri za sake abo bageze ikinchosa. N'ejo bundi ku wa gatanu ku wa gatandatu hari ababarundi bafashe bagera ku icyenda abo nabo nibasangamo abanyarwanda bahita batwara ikinchosa. Abo bantu magana barimo kubona hariya majority yabo ni abafatiwe ku rugamba ndetse n'abandi bafatiwe mu bikorwa bimwe na bimwe wenda byo gufatanya cyaha n'ibiki ariko abenshi bagiye bafatirwa ku rugamba ibyo twese tubiziranyeho kandi hari igihe bagiye bafatwa ari benshi. None ukibaza uti Albert Rudakumburwa ni umunyarwanda uburanira abakongomani bari abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bari muri 23 bavuga slash RDF bafite ababavuganira mu baminisitiri barimo mu basirikare barimo mu badepite barimo mu basenateri barimo niho bakagombye kuba bavuga bati hari abantu barimo kurengana bazira icyo bari cyo kubera iki ari Kigali ijya kuvuganira bariya ko ari abakongomani atari abanyarwanda niba atari RDF ngo barimo kubatorotira. Kandi abanyarwanda bafatirwamo cyagiye mu kwa 25 bagiye bafatwa bakavuga ngo ubungubu ntabwo ari abacu ngo si abasirikare ngo si iki ngo ni abasivile ariko babaye benshi hafashwe benshi. Uribuka ko n'umwe ntambara kicanga ubwo sikoyi zabarasagaho hari hafi 60 bitanze muri MONUSCO hose banje kugira ikinchasa kandi harimo ba from mu Rwanda barimo. Ibi nibyo nshaka kukubwira ngo wewe wabonye gute ibintu bya Robert Rudatsimburwa wihaye kuba umuvugizi w'abakongomani mu gihe abo bo mu bwoko bw'abatutsi bitwa ko aribo bari mu 23 bafite bene wabo mu nzego zose bagombye kuba bavugira kuko societe civile yo muri Kongo irakora. Yeah, iri ariste na ibonye nkuko twari turi kubivuga mbere yuko dutangira iki kiganiro uriya Albert ahagarariye abicanyi ariko tekere uriya n'umwicanyi ruharwa tekereza kugira ngo ujye kishishe ahantu hagaragara ko haguye abantu barenze 300 bababaze babishe nabi ntabwo ari abantu bishwe ari kuvuga ngo kati bishe haguye grenade yagize gutya oya bakaza bagafata umuntu bakamubaga bagafata abagore bakabasambanya barangiza bakabica nabi we warangiza uri umujournaliste kandi werekana n'ifoto wari ukavuga ngo ngapfa abantu ngo 8 ngo gusa oya uriya nawe ibye uzabibona. Tujya n'ukuri tuvuga ngo abanyamakuru nka ba Kantano ariko nibibuke yuko ubu turi muri tekinoloji biriya byose bavuga ntabwo tubyibagirwa. Urabizi ko ariyo yari ari kumwe n'uriya ngo bita Maitre Gatete abantu bari kubikurikirana ejo
bavuga yuko igihe RDF yavaga M23 yavaga muri kishishe noneho ibinyamakuru international bigatangira kubyandikaho berekana n'ibimenyetso simusiga bari kuvuga ati ni mukora enquête uri yango metre gatete yagiye kuri Twitter ye afata account yo yose arasiba arajugunya ariko ntabwo bazi yuko abantu baracanye mu maso abantu bafashe za screenshot turabifite mu kugira ngo ba abantu n'uduhi nini n'uducucu uwo urajya kuvuga ngo hafi abantu munane dufite video z'impinja zabazwe byarangije kugira kwa Biden Biden ubwe niwe wahise wabwira ati muve aho handu isi yose yabibonye live kubera ko twavuze iminsi nk'itatu ko special forces zageze hariya birahari byafashwe live barangiza ngo abantu munane ntabwo bashobora kuzadefenda kishishe kuko bakoze live byafashwe live kandi objective foto kugira ntabwo bagezeho naho uriya urudakubera kumbura rwawe no mu ngoma ya defenda mushuti we Donald Kagame birumvikana gatete nawe ubwo n'umutero w'ibindi nawe nakubwiye ngo abonga mubihorera iyo twita sara Twitter ya ICB sazabishyira he ko tuzifite ibyo Twitter se irajya he Twitter niyo wabisiba uriya guverinoma muri America ishobora kugenda igategeka Elon Musk kujya muri archive ikabigarura byose turanazibitse ibyo batwitingaga barimo bihendura cyangwa bishimira hejuru yabari abantu bapfiriwe ariko ikintu Kongo yakoze kizima imiryango yabari abantu ndakumenyesha ko hari yavuka benshi bazanyatura kuba bataragiye muri vengeance insinzi RDF yashakaga nuko bari abantu bari biciwe nabo bagombaga kuvuga bati natwe tujye kwira mu batutsi twice ibyo ntabyo babonye aho bajya bavuga ngo akaboko kamenyere kwica inkware kahora kamanitse urabona ko hariya bararase kandi ibyo bagiye gutega abandi niko bavuga ngo mutego mustindi ushibukana nyirawo nge ndabona ari bo wa mugani bavuze bakoze ibintu bashaka kugira ngo bate mu mutego abandi ariko abandi babarusha ubwenge barabihorera none isi yose irimira bareba kandi accountability zazo hanyuma rero kuri iriya liste ngewe ikintu no buserivye urabizi ko twari turi kubiganiraho bari abantu bari kuburamo babandi bari bagiye gushaka guhanura indege y'umukuru w'igihugu cya Congo ngewe ndabona ko bari igituma batarimo urabona ahantu umwanga cucu afungiwe se wabandi bafungiwe bari yabajyanywe muri ya prison y'abasirikare wenda niko ngewe nakeka kuko rya n'abantu b'ibyihebe mu rwego rwo hejuru niyo mpamvu bakimara gufata bari ba Moses Murokore Mushabe n'uyu Juvenal Nshimiyimana wita dokteri babigize ibanga tukayatubona buri munsi uriya ministre w'abanyamahanga siko atakivuga ngo bita Vincent biruka biruta yirebwa avuga ngo muduha abantu bacu ngo abanyarwanda bafungiwe hariya ngo barimo kuzira icyo bari cyo muduha abantu bacu bari kandi makuru twari tuyafite ko ari umuhungu wa Murokore bari kuzira ubusa se ko babafatanye za telefone zifite information ko babafatanye ibikoresho ko ibintu byabo byose amabanga bayatanze muri iriya sanduku y'umutamenwa yo kwa mwanga cucu oya ibimenyetso Kongo irabifite ahubwo navuga ngo abanyarwanda turi gushyirwa mu bibazo bikomeye n'umuntu umwe kuko buriya igihe nikigera Felix akaba yatera u Rwanda kandi turabizi ko bizaba kuko turete imaze kuba general bari gushyira rwose abanyarwanda mu bibazo kuko bashobora buriya kugenda bagatera urabizi intambara n'ikintu gihenda none bakempoza ibintu ku Rwanda bakavuga bati mu gihe kingana gutya tuzashyiraho umuntu wacu dushaka kubategeka n'ukuri biriya bintu byose ari gukora bigiye gukoraho abanyarwanda bigiye kutugirira nabi no gusenga cyane ikibazo turimo kubona amakuru kitanoroshye cyane ahubwo hari ikintu cyancukije cyane ku bintu bijyanye n'iriya filime berekanye muri Lesotho nagiye kubona mbona wa muzindaro w'urugwiro igihe kiranditse ngo Nguruseso bagi nawo ko twamubahaye ngo akabagiye kumudu bakabare barimo kumudukubitisha nacatse kwisobanurira icyo bashatse kuvuga ariko mu byukuri ikigaragara cyo nuko abagabo barimo gukubitwa impande n'impande izi ntambara za Kongo ni ibibazo no muri diplomasi impande n'impande
katwa tubize ko umuntu bita Samantha Power vugiye ati mugomba kuva muri Congo mugomba gufungura imfungwa za politiki ndetse n'abanyamakuru mugomba ku mugomba no kufungura ubuga rwa politiki kuko hari amatora za 2024 icyakandi cyari gufungura process abagena cyo cyo baragikoze nubwo tuzi ko batabishakaga ariko cyo cyarabaye nubwo ubona urabizi hari kintu nshaka kuvuga diri donc ikintu uri ya Ruberi n'abari abanyamakuru bose ibinyamakuru byabo ni fake nta nubwo bigomba umwe expect kubimenya kwera ko ibintu byose barega Congo nta fagitse nimwe bafite Congo ntifunga abanyamakuru Congo ntabwo umuntu avuga ngo babimuzize ibintu bavuga isi yose bafata nk'abasazi kwera ko mu Rwanda bazi ko nta freedom of speech hari nta bwisanzure buhari nta myigaragambyo muri Congo abantu barigaragambya n'ukuri rwose abanyamahanga bazi uri kubeshya uri kuvugisha ukuri ubwo rero nibicare hasi bahame hamwe barye barimenge kuko isaha n'isaha cy'igihugu bazagikorwamo kandi ndumva bizabavu Murakoze ndabona giye twa twihaye gisa n'ikirangiye nge navuga nti mu gusoza wafata umuntu umwe cyangwa ibiri bendukagira ubutumwa bwihariye usigira abanyarwanda kuko nkeka ko ari bo tugomba kujya twibandaho cyane kuko abo mu gatsiko bo ubona ko basa n'abanangiye nibaza amaherezo y'ibyo babatekereza ariko nkeka ko nkuko Kagame yabivuze ati njyewe igihugu nagisanze ari imirambo nzagisiga ari imirambo bagira ngo ni imikino ariko iyi ntambara ashaka kuzana mu Rwanda uburiya gukomeza kwangira kugira gute nibigeraho bafitana mu mashati na Congo urabizi ko aho inzovu zirwana ibyatsi byo bihagorerwa karagabo kacu gashobora kumuyonga nk'uko yavuze ati nihagera kugenda ngiye igihugu nzagisiga nk'uko nagisanze ijambo ni ryanyu mugira ubutumwa musugira abanyarwanda kugira ngo bagumye kwitegura ibi byose kubera ko uyu mugabo w'ikigaragara cyo nuko atajya kwizima yabona babisenyaho kugira ngo abisige Murakoze n'ukuri ndanezerewe kuba mbonye aka kanya ko kubasezeraho ariko mfite ubutumwa nkaba navuga ngo ibyo Kagame avuga ngo igihugu azagisiga nk'uko agisanze ibyo ngibyo ntabwo yabishobora igihugu cyari igihugu gikomeye igihugu abaturage baryaga bakihaza igihugu kitagiraga abajura igihugu kitagiraga abicanyi igihugu abahutu abatutsi n'abatwa twari tubanye neza ibyo byo ntabishobora nkavuga ngo mu Rwanda ubujura kwica basike bafite babicanyi bo abajura mu rwego rwo hejuru kuko inzoka ibyara inzoka abicanyi babyara abicanyi ibirira turi kubona mu Rwanda ni product n'ibyo nyine babyaye ibyo bakora uburo navuga ngo rwose mu minsi iri imbere banyarwanda banyarwanda kazi abana banyu nimubakomereho nimubavuze kujya mu gisirikare iriya liste twabonye Albert yashyizeho abantu 200 bose afungiye makara buriya ntabwo ari abantu b'abanyamurenge cyangwa b'abatutsi bari kuza ubwoko bwabo buriya ni abasirikare bafatiwe ku rugamba ngo abantu ariko utekereza ahantu ngo hari yapfa abantu 400 ku munsi ngo n'abasigaye ngo inzara yabica ngo ku buryo umuntu ngo asigaye abareba ngo bameze nk'abasaza hari umuntu ukomeye cyane w'umukadire nawe uyu munsi bapfashe nibagiwe izina rye ariko niwe wari ushinzwe ibintu bya service de renseignement nibagiwe kubikubwira ngo tuze kubivugaho ariko urebye ku ifoto wa mukadire wamureba ugasanga yarashaje abana banyu nibakomereho nimubabuze kujya kurwana intambara zidafitiye abanyarwanda shinge na rugero ahantu hatari inyungu na zimwe nkaba navuga ngo abafite ubushobozi ni ukuri mu gihugu mo imbere mutitaye ngo muri abasirikare muri abapolisi nihaboneka umuntu twakwita hero nihaboneka umugabo uhaguruka avuga ati no ibi ngibi turabihagaritse kuko igihugu kiburemo abagabo nibuzi nk'icumi cyangwa batatu bahagarara bakavuga bati ibi turabihagaritse turi kubasengera nimukomere cyane ariko kandi namwe mwibuke kwisengera kandi murebe ukuntu mwakwigobotora umwanzi murakoze
cyane Rivera Pasteur Christine Koremane byari by'agaciro rwose mu izina rya radio umwe reka ngushimire ariko nani ntabwo nagira nagize icyo mvuga kubera ko tubona ko nkuko mwambivuga igihugu cy'u Rwanda kirimo kirinjira mu bihe bikomeye aho tubona ko bari abagabo ba Kigali bahisemo inzira y'intambara bahisemo gushaka kurwana ariko mu by'ukuri kwa tubizi ko bitari mu nyungu z'abanyarwanda kubera ko ari mu nyungu z'agatsiko aho tuba tuzi neza ko biriya byose babikora kugira ngo bashobore kugeza bampatse ihugu mu mawe y'agaciro ya Congo ariko ibyo tukaba tubibona ko aho bizarangirira ari kuzazanira abanyarwanda ingorane ko intambara n'intambara kandi urayitangiza ntumenye uko izarangira yatangiye avuga ko ngo iby'intambara bizi ngo Congo ari umurambazo wambuka rwose agakubita ariko reba byamubyariye amazi nk'ibisusa abana b'abanyarwanda mu bapfira hariya ingengo y'imari ikatikirira ibyo bari bizeye kubona ntabwo nkeka ko bazabibona Congo mane nabo numvishije ko hariya irubaya baharindishije ya za batayo za batayo ya Hibu ni batayo nini cyane irimo nka batayo eshatu cyangwa nye kuko n'abasirikare bagera ku 1600 bari ba special force bakomeye cyane nibo bagiye kurindisha byira birombe bya rubaya kandi ariho rero RDF na 23 berekezaga ukabona ko mu byukuri izo nyungu bashakaga Congo nayo ivuga iti ushyiraho akaboko tugatema abari ikibazo tuvuga ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi muhaguruke rwose mwaguke mwange kibi mwitandukanye n'ikibi kubera ko minisitiri imbere abo bose bazabifite mu ruhare turabizi yuko hazaba urubanza nkunda kuvuga ngo Kagame na FPL dufitanye urubanza abantu batangiye bagira ngo ni gukerenza babikerenza ariko nakumenyesha ko utabona ko ibi byose nyuma y'ibi byose hazaba urubanza yaba yigiza nkana kandi abona ibitambuka aba navuga rero ngo abanyarwanda muhaguruke tugumye kwamagana ikibi kuko tubizi ko uho uko bizagenda kose amaherezo y'inzira ni mu nzu kandi urugamba tuzarutsinda abo mu gatsiko barabizi kubera yuko ibi byose barimo bakora barabizi ko ari mu minsi ya nyuma niba bataganiriye na rubanda niba badashatse abanyarwanda ngo bicare baganire barebe ko bari uburyo igihugu cyayoborwamo aho byiza by'igihugu bisangirwa n'abantu bose ko kugira ngo abantu bo mu gatsiko ari busanga rimwe ku ijana icumi ku ijana aribo bantu bafite ubutunzi bw'igihugu mu gihe abandi barimo gupfira ku mihanda mu gihe abandi bana barugara babajyana muri za nine bakiga bakarangiza nta reme ry'ubuzima ry'uburezi bafite mu gihe baba batwaye muri za Harvard na za Buraya hariya bagataha bafite ireme ryiza bajya muri iyo myanya bikwiye ko mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda cyanyuze kubakwamo apartheid ariko tubwira abanyarwanda ngo bagomba guhaguruka bakamagana ubu buretwa buvuguruye tuzabyita ngo system iriho nta bitaniye n'ubuhake koloni nabwo bwari bwiza ko umwami ntabwo yarateye kuriya umwami yarakugabiye akabakugabiye wajyaga guhakwa icyo waha icyo wakuriye ukagitahana ariko hayo ubona ko nibyo batunze barabitwara abyo kwereka ko ari apartheid aho hari agatsiko k'abantu bakeya bagomba kutungwa n'imitsi n'ibyuya bya rubanda kandi koko ni ibintu byigaragaza aho bagiye batangira bafata abaturage bakabahingisha urusenda bakabahingisha igihingwa kimwe kugira ngo inganda zabo zabo mu gatsiko n'abana babo babeho neza babona ayo masoko ariko mu by'ukuri biteza bwakira n'ubukene bwa hato na hato ariyo nzira turimo kubona mu gihugu cyacu akaba mvuga ngo rero igihe ni iki kandi turimo turayibona kuko tujya tubabwira ngo urugiye kiya ruhinyuza intwari nkunda kubivuga ngo Kagame na FPL afite byinshi byo gutanga bagakombye gutanga inda ya bukuru ariko nibumva ko bazagumya kugundira njye nkeka ko igihe kigeze cyuko bashyira ubwenge ku gihe bakamenya ko bakagombye kuganira n'abanyarwanda kubera ko tuzi ko u Rwanda ni gakondo twaragiwe na Gihanga aho umuhutu umutwa umututsi twakagombye kurubanamo dusangira ibyiza by'igihugu aho kugira ngo tubone ko hari agatsiko k'abantu bakeya bigwizaho imitungo abandi bakaba batindinya kujya kugeza nubwo bajya kubabatiza ngo nabahanya nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya radio umwe na Kadashira reka turangirize hano mwari kumwe nanjye Francois mutuye mwo kuri radio umwe nongere nshimire abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma kandi nongere mu izina rya radio umwe nshimire madame Revera Pasteur Christine Koremane byari by'agaciro kubagira kuri uyu mugoroba